Twige Ikinyarwanda. Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Banyeshuri bo mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza, ndabasuhuje. Nongeye kubaha ikaze kuri gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Nitwa Ndagijimana Samuel, umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda kuri radio. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu. Turasaba ababyeyi cyangwa abandi bantu bakuru kuba hafi y'abana kugira ngo babafashe kwiga. Murasabwa kandi gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndi bubahe muri iri somo, banyeshuri. Ese mwaba mwarakoze umukoro mwahawe ubushize? Uwo mukoro wari uwo kwandika imigemo kwi, kwa, kwe, ndetse no gusoma imigemo, amagambo n'interuro biri ku rupapuro rw'162 kugeza ku rw'163 mu bitabo byanyu. Nizere ko mwawukoze rero. Niba mutarawukoze kandi, mugomba kwikosora, hanyuma ubutaha mukazajya mukora imikoro mwahawe kuko ibafasha kurushaho gusobanukirwa ibyo mwize. Nizere ko mwabashije kwibuka igihekane twize mu isomo ry'ubushize. Ngaho kibwira umuntu muri kumwe, kandi niba uri wenyine ukivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Igihekane duheruka kwiga ni kwa. Ngaho tukivugire hamwe. Ndabanza nkivuge, hanyuma namwe mugisubiremo. Twatangiye kwa. Mugisubiremo kwa. Mwongere kwa. Ni byiza cyane. Muribuka amagambo twize arimo ijwi kwa. Ashobora kuba amagambo twabonye, amazina y'ibintu mubona iruhande rwanyu, cyangwa amazina y'abantu. Ngaho nimuvuge mu ijwi rirangura ayo magambo twabonye arimo ijwi kwa. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane kwa harimo ukwezi, kwandika, kwitonda, kwigana n'ayandi menshi. Uyu munsi rero ngiye kongera mbasomera inkuru nziza. Abana, nimukunda kumva inkuru se? Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo ku nkuru. Nabambasaba rero gukurikirana mwitonze inkuru ndi bubasomere kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Muriteguye? Twiga Ikinyarwanda. Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo gikuru ibiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kuri murandasi ku rubuga rwa rebu rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rwa 13 kugeza ku rwa 14 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo. Urabasha gufasha umwana we gukurikira isomo utagifite. Reka tumve aka karirimbo mu gihe muri kwitegura. Thank you.
Inkuru mbasomera uyu munsi rero yitwa Kwirinda biruta kwivuza. Reka nsubiremo izina ry'inkuru yacu. Kwirinda biruta kwivuza. Muri iyi nkuru harimo kandi ishusho y'umwana wicaye ku gitanda. Bigaragara ko abyutse. Amatama y'uwo mwana yabyimbye. Ndetse nyina muhagaze imbere. Ari no kumukora mu mutwe. Asa nkaho hari ikintu ari kumubwira. Abana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu kwirinda biruta kwivuza. N'ayo mashusho ayirimo. Murakeka ko iyi nkuru iza kuvuga kuki? Byiza cyane. Nimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho. Kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, mbere yuko mbasomera inkuru, hari amagambo abiri tuza kuyisangamo, nshaka ko musobanukirwa mbere yuko mbasomera. Tugiye guhera ku ijambo kwirinda. Abana, dusubiremo twese. Kwirinda. Twongere dusubiremo. Kwirinda. None se abana, muzi icyo kwirinda bisobanura? Kwirinda bisobanura kwanga ko ikintu kibi kikubaho. Reka noneho nkoresha ijambo kwirinda mu nteruro. Ni byiza kwirinda indwara ziterwa n'umwanda. Ngaho rero namwe nimukore indi nteruro irimo ijambo kwirinda. Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane abana. Ngaho nimukurikiye twiga andi magambo. Irindi jambo dusobanura ni ishinya. Abana, dusubiremo twese. Ishinya. Twongere dusubiremo. Ishinya. None se abana, muzi icyo ishinya bisobanura? Ishinya bisobanura igice cy'umubiri kiri mu kanwa gifashe amenyo. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rurimo ijambo ishinya. Kwizera afite ishinya nziza. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo ishinya? Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho rero bana, nimukurikire mbasomere inkuru. Nimara gusoma, ndaza kubabaza ibibazo kugira ngo ndebe koko niba mwumvise inkuru kandi mwari mukurikiye. Kwirinda biruta kwivuza. Ubwo umutwe w'inkuru yacu usobanura ko kurwanya indwara biruta kuzivuza. Reka dusome. Kwirinda biruta kwivuza. Igitondo kimwe, Karori yarakangutse agira ngo ajye ku ishuri. Yumva arababara umutwe wose. Yikoze ku matama, yumva yabyimbaganye. Nuko ananirwa kubyuka, aguma mu buriri arira cyane. Nyina yiteguraga kujya kubagara uburo irukara. Mbere y'uko agenda, abanza kujya kubyutsa Karori. Aramuhamagara ati, "Karori, byuka bwangu ujye kwiga, dore burakeye." Karori ahita arira cyane, yigaragura mu buriri ataka cyane ati, "Ayiwe, amatama we, amatwi we, amaso we, amazuru we, buri gice cy'umutwe we cyarababaraga." Nyina murebye asaga yabyimbye amatama bikabije kandi adashobora kujya kwiga. Ubwo ahera ko areka kujya kubagara uburo, ahita amujyana kwa muganga witwa Kabera. Bagezeyo, Kabera aramwakira, aramusuzuma. Areba mu kanwa asanga ishinya yabyimbye. Harimo imyanda myinshi. Ngo ishinya yabyimbye? Yego. Ubwo muganga yasanze umwanya uri mu kanwa ufasheho amenyo wabyimbye. Reka nkomeze mbasomere. Hari harimo kandi umunuko. Nuko muganga Kabera
asukura neza amenyo ya Karori akoresheje uburoso, amazi meza n'umuti w'amenyo. Muganga akomeza kumusuzuma n'amatwi, afata itara ryabugenewe maze amumurika mu matwi. Yasanze huzuyemo imyanda yenda gufunga umwenge w'ugutwi. Muganga asukura amatwi ya Karori akoresheje ipamba n'umuti wabugenewe. Muganga ahita areba no mu mazuru ya Karori. Yasanze haracitse ibisebe kandi harimo imyanda myinshi yenda kumubuza guhumeka. Nuko muganga amusukura amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. None se banyeshuri, uretse kumusukura amazuru n'amatwi, murumva ari iki muganga yakoreye Karori? Ngaho nimukurikire mbamara amatsiko. Muganga akabera muha imiti, maze abagira inama yo kwirinda indwara z'amenyo, iz'amatwi n'izo mu mazuru. Karori amutega amatwi, niko kuvuga ati: "Urakoze muga, menye ko kwirinda biruta kwivuza." Kuva ubwo, Karori akoza amenyo buri gihe nyuma yo kurya kandi agasukura amatwi n'amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. Banyeshuri, aha niho inkuru yacu irangiriye. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri. Ngaho rero mukurikire kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ndangije gusoma. Kwirinda biruta kwivuza. Igitondo kimwe, Karori yarakangutse agira ngo ajye ku ishuri. Yumva arababara umutwe wose. Yikoze ku matama, yumva yabyimbaganye. Nuko ananirwa kubyuka, aguma mu buriri arira cyane. Nyina yiteguraga kujya kubagara uburo irukara. Mbere y'uko agenda, abanza kujya kubyutsa Karori. Aramuhamagara ati: "Karori, byuka bwangu ujye kwiga, dore burakeye." Karori ahita arira cyane, yigaragura mu buriri ataka cyane ati: "Ayiwe, amatama we, amatwi we, amaso we, amazuru we, buri gice cy'umutwe we cyarababaraga." Nyina murebye asaga yabyimbye amatama bikabije kandi adashobora kujya kwiga. Ubwo ahera ko areka kujya kubagara uburo, ahita amujyana kwa muganga witwa Kabera. Bagezeyo, Kabera aramwakira aramusuzuma, areba mu kanwa asanga ishinya yabyimbye, harimo imyanda myinshi, hari harimo kandi umunuko. Nuko muganga Kabera asukura neza amenyo ya Karori akoresheje uburoso, amazi meza n'umuti w'amenyo. Muganga akomeza kumusuzuma n'amatwi, afata itara ryabugenewe maze amumurika mu matwi. Yasanze huzuyemo imyanda yenda gufunga umwenge w'ugutwi. Muganga asukura amatwi ya Karori akoresheje ipamba n'umuti wabugenewe. Muganga ahita areba no mu mazuru ya Karori. Yasanze haracitse ibisebe kandi harimo imyanda myinshi yenda kumubuza guhumeka. Nuko muganga amusukura amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. Muganga akabera muha imiti, maze abagira inama yo kwirinda indwara z'amenyo, iz'amatwi n'izo mu mazuru. Karori amutega amatwi, niko kuvuga ati: "Urakoze muga, menye ko kwirinda biruta kwivuza." Kuva ubwo, Karori akoza amenyo buri gihe nyuma yo kurya kandi agasukura amatwi n'amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. Banyeshuri, aha niho inkuru yacu irangiriye. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri, rimwe, gatatu, kane, akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, harimo na TVT. Abana,
Inkuru mbasomeye yabashimishije se? Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko dutangira gusoma. Sibyo? None si ibyo mwari mwatekereje? Mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Tugiye rero gusubiza ibibazo ku nkuru twasomye. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo nyina wa Karoli yiteguraga kujya he? Mutege amatwi nyisubiremo. Nyina wa Karoli yiteguraga kujya he? Ushobora kwibuka igisubizo cy'iki kibazo? Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo cya nyacyo. Igisubizo ni nyina wa Karoli yiteguraga kujya irukara kubagara uburo. Mureke none mbabaze ikindi kibazo. Ikibazo cya kabiri kirabaza ngo niki cyatumye Karoli arira? Mutege amatwi nongere nyisubiremo. Niki cyatumye Karoli arira? Ngababwira igisubizo cya umuntu mukuru muri kumwe. Byiza cyane. Karoli yarijijwe nuko buri gice cy'umutwe cyababaraga. Ngaho mutega amatwi mbabaze ikibazo cya gatatu. Umuganga wavuye Karoli yitwa nde? Mutega amatwi nongere nyisubiremo. Umuganga wavuye Karoli yitwa nde? Byiza cyane. Umuganga wavuye Karoli yitwa Kabera. Mutega amatwi mbabaze ikibazo cya kane. Ni ryari umuntu akwiye koza amenyo? Mutega amatwi nkisubiremo. Ni ryari umuntu akwiye koza amenyo? Ngaho ubwire igisubizo cya umuntu mukuru muri kumwe. Umuntu akwiye koza amenyo buri gihe abyutse na nyuma yo kurya. Abana, ni iki inkuru ibigishije? Iyi nkuru ikwigishije ko dukwiye kujya dusukura mu matwi, amazuru n'amenyo buri gihe. Twiga Ikinyarwanda. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru Kwirinda biruta kwivuza. Mwabyishimiye namwe? Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru rero mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse n'ibindi bitabo ushobora kubona mu rugo iwanyu. Mukore kandi umwitozo wo gushushanya umwana uri koza amenyo. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mwakoze cyane gukurikira isomo. Babyeyi namwe, turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro ndetse no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe kandi dushimire UNICEF baduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Barakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USID somo menye. Kwiga Ikinyarwanda.
Iki cyari ikiganiro twiga ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID mumenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some